Matayo umutwe wa 16. Nuko abafarizayi n'abasaduseyi basanga Yesu bamusaba ikimenyetso cyemeza ko yatumwe n'Imana, ariko ari umutego bamutega. Yesu arabasubiza ati, izuba rirenze muravuga muti ejo hazaramuka umucyo, kuko ijuru ari umutuku. Bwacya mukavuga muti haramutse umuvumbi, kuko ijuru ritukura kandi rikaba ryishimye. Muzi gutahura ijuru ngo mumenye ibihe, nyamara mukananirwa gutahura ibimenyetso biranga iby'iki gihe. Abantu b'iki gihe b'abasambanyi n'abagizi ba nabi bashaka ko mbaho ikimenyetso, nyamara nta kimenyetso kindi bazahabwa kitari icya Yonasi. Nuko abasigaho aragenda. Bafashe hakurya, abigishwa ba Yesu basanga bibagiwe kujyana imigati. Yesu arababwira ati, muramenye mujye mwirinda umusemburo w'abafarizayi n'uw'abasaduseyi. Bo rero baravugana bati, ubanza uko nta migati twazanye. Yesu amenye ibyo bavugana, arababwira ati, yemwe bafite ukwizera guke mwe, ni iki gituma mujya impaka ngo nta migati mufite? Mbese ntimurasobanukirwa? Nta nubwo se mwibuka ya migati 5 yahagije bya 5,000 n'umubare w'inkangara z'ibyasagutse mwahavanye? Cyangwa se ntimwibuka na ya migati 7 yahagije bya 4,000 na bya bitebo by'ibyasagutse mwahavanye? Kuki mudasobanukirwa ko atari migati nababwiraga? Mujye mwirinda ahubwo umusemburo w'abafarizayi n'uw'abasaduseyi. Noneho abigishwa basobanukirwa ko atari umusemburo w'imigati babwiraga kwirinda, ahubwo ko ari inyigisho z'abafarizayi n'abasaduseyi. Bageze mu karere gahereranye n'i Kayisariya ya Filipo, Yesu abaza abigishwa bati, umwana w'umuntu abantu bavuga ko ari nde? Baramusubiza bati, bamwe bavuga ko uri Yohani Mubatiza, abandi ngo uri Eliya, naho abandi ngo uri Yeremiya cyangwa undi wo mu bahanuzi. Nuko Yesu arababaza ati, mwebwe se muvuga ko ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana nzima. Yesu aramubwira ati, urahirwa Simoni mwene Yonasi, kuko ibyo nta muntu wabiguhishuriye, ahubwo ni Data uri mu ijuru. Noneho nanjye reka nkubwire, uri Petero, ni ukuvuga ibuye, kandi kuri urwo rutare nzubakaho umuryango wanjye, n'urupfu ntiruzabasha kuwutsinda. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bw'ijuru. Icyo uzaboha ku isi kizaba cyaboshywe n'Imana mu ijuru, kandi icyo uzabohora ku isi kizaba cyabohowe n'Imana mu ijuru. Nuko Yesu yihanangiriza abigishwa be kutagira uwo bahingukiriza ko ari we Kristo. Uhereye ubwo Yesu atangira gusobanurira abigishwa be ko ari ngombwa ko ajya i Yerusalemu, akababazwa cyane n'abakuru b'imiryango n'abakuru bo mu batambyi n'abigisha amategeko, bakamwica, maze ku munsi wa gatatu akazuka. Nuko Petero aramwihererana, atangira kumuhana ati, Nyagasani, ibyo biragatsindwa, Imana ntizakunda ko bikubaho. Yesu arahindukira aramubwira ati, ndi iruhande Satani, umbereye inkomyi, kuko ibitekerezo byawe bitavuye ku Mana, ahubwo ari iby'abantu. Maze Yesu abwira abigishwa bati, ushaka kunyoboka wese nareke kwiyitaho, ahubwo atware umusaraba we ankurikire. Ushaka gukiza ubuzima bwe azabubura, naho hari ubuzima bwe ari yahorwa azaba wikijije. Mbese umuntu uzamumarira iki kwigarurira isi yose, ariko akaba yivukije ubugingo bwe? Cyangwa se ubugingo bw'umuntu yabugurana iki? Ni koko umwana w'umuntu agiye kuzaza afite ikuzo rya se, ashagawe n'abamarayika be, maze agirira umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Ndababwira nkomeje ko bamwe mu bari aha batazapfa batabonye umwana w'umuntu aje kwima ingoma ye. Matayo umutwe wa 17. Iminsi 6 ishize, Yesu ajyana Petero n'abavandimwe 2 Yakobo na Yohani, bihererana mu mpinga y'umusozi muremure. Nuko ahinduka bamureba, mu maso he harabagirana nk'izuba, imyambaro ye irererana. Ngo bagire batya babona Musa na Eliya baganira na Yesu. Petero abwira Yesu ati, Nyagasani, ko ari ntako bisa kwibera hano, nubishaka ndubaka utuzu 3 tw'ingano, kamwe kaba kawe, akandi ka Musa, naho akandi kaba ka Eliya. Akivuga atyo, igicu kibengerana kirabatwikira, bumva ijwi ry'uvugira muri icyo gicu ati, uyu ni umwana wanjye nkunda cyane, niwe nishimira.
gutega amatwi. Abigishwa bumvise iryo jwi bagwa bubamye bagira ubwoba bwinshi cyane, maze Yezu arabegera bakoraho ati, nimubyuke mwigire ubwoba. ngo bubure amaso ntibagira undi babona uretse Yezu wenyine. Bakimanuka umusozi arabihanangiriza ati, mugire umubwira ibyo mumaze kwerekwa kugeza ubwo umwana w'umuntu azaba amaze kuzuka. Abigishwa ba Yezu niko kumubaza bati, Kuki abigisha amategeko bavuga ko Eliya agomba kubanza kuza? Arabasubiza ati, ni koko Eliya agomba kuza agatunganya byose. Ndetse mbabwire, Eliya yaraje, nyamara abantu ntibamumenya, ahubwo bamugirira nabi uko bishakiye. Umwana w'umuntu nawe niko bazamugirira. noneho abigishwa basobanukirwa ko ari Yohani Mubatiza yababwiraga. Bageze aho imbaga y'abantu yari iri, umuntu yegera Yezu aramupfukamira, maze aravuga ati, Nyagasani, gira impuhwe umwana wanjye, arwara igicuri akababara cyane, ku buryo kenshi kimutura mu muriro kikamuroha no mu mazi. Namuzaniye abigishwa bawe, bananirwa kumukiza. Yezu arasubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe mutizera Imana kandi muguryamye, nzabana namwe ngeze ryari? Nzabihanganira ngeze ryari? Ngaho nimumuzanire. Yezu acyaha iyo ngabo ya Satani muvamo, uwo mwanya umwana arakira. Nuko abigishwa be baramusanga baramwihererana bati, kuki twe tutabashije kuyimenesha? maze arabasubiza ati, ni ukubera kwizera kwanyu kudahagije. Ndababwira nkomeje ko muramutse mufite kwizera nibura kungana urwara, mwabwira uyu musozi muti va aha ujye hariya, maze ukahajya, nta kintu na kimwe cyabananira. Ariko bene iyo ngabo ya Satani ntishoborwa n'ikindi kitari gusenga no kwigomwa kurya. Abigishwa bageze muri Galileya, Yezu arababwira ati, umwana w'umuntu agiye kuzagabizwa abantu, bamwice, maze ku munsi wa gatatu azuke. nuko barashavura cyane. Yezu n'abigishwa be ngo bagere i Kafarinawumu, abasoresha b'ingoro y'Imana basanga Petero, baramubaza bati, Mbese umwigisha wanyu ntatanga umusoro w'ingoro y'Imana? Petero arasubiza ati, arawutanga. maze Petero agarutse imuhira, Yezu aramutanguranwa ati, Mbese Simoni ubibona ute? Abami b'isi bahabwa na bande imisoro cyangwa amakoro? Mbese n'abana babo cyangwa se ni rubanda? Petero aramusubiza ati, Ni rubanda. Yezu ati, nuko rero abana babo si abo gusoreshwa. Nyamara kugira ngo tudaha abo bantu urwitwazo, jya ku kiyaga unajye mu rushundura, ifi ufata bwa mbere uyasamure, urayisangamo igikoroto gihwanye n'umusoro wanjye n'uwawe, maze ukizane ugitangeho umusoro wacu twembi.